check it out. 102.3 Kiss FM. Breakfast with the stars. Are you ready? Uracyari kumva ijana na kabiri n'ibice bitatu Kiss FM n'umunezero mwinshi n'umugisha mwinshi dufite muri iki gitondo kuba turi kumwe na Pastor Theogene tumuha ikaze cyane kuri Kiss FM ikaze Pastor murakoze cyane amakuru turashimye Imana n'ukuri twishimiye kubana namwe muri iki gitondo turanezerewe cyane yego abantu bahoze batubwira bati inzahare abandi bati nzahuye iri nirihe se muraye ni nzahuye aho zari inzahare inzahuke aho zari inzahare kandi ijambo dusanga muri Bibiliya mu gitabo cya Samweli ngo nukashingiwe aryite Benezeri bisobanurwa ngo yaratuzahuye na bugingo no bivuga ngo izahura bari barazahaye rero kuzahara kuri mu buryo butatu hari ukuzahazwa n'amateka kuzahazwa n'igihe kikakuzahaza no kuzahazwa n'ibyaha shemera Kristo wanzahuye muri ibyo byose amen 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 hanyuma mu mateka ukunze kugaruka aho pasi harimo amateka yo ku buzima bw'umuhanda bwo ku muhanda gukoresha ibiyobyabwenge icyo kibazo ni ikibazo nuno munsi kigihangayikishije igihugu kigihari tukibona ese ubwo buzima bw'umuhanda dufite iminota mike ya wenda ntituri bujye mu mateka yose ni maremare ariko ibyo biyobyabwenge wabitangiye wabyisanzemo ute nabyisanzemo kubera amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 yasize nta miryango ufite none ko igikomere cya mbere cy'agahinda no kubura ababyeyi banyitaho babandeberera nisanga ku mihanda kandi mbere yuko Jenoside bahari ubundi buzima nari ndimo kurena naravukiye muri uyu mujyi bwiza nageze imyaka 10 ntazi kwiyoza ataruko ndi ikigo ry'umuryango hari abakozi twajya mu cyaro abana mu cyaro bakarwanira ku nkoro kugira ngo umva kana ki Kigali ko kavuga ariko navuga ngo urimo bakajya ngo nikonya Kigali bavuga naratemberejwe mu parike mu hoteli urumva kana ka gahungu ku mafaranga ngana gutyo namenye ubwenge sanga mu rugo hari imodoka njya ku ishuri n'imodoka ari nkagaruka n'imodoka ariko mu minsi ijana isiga nta muntu n'umwe tugira icyo dupfana rero none nahuriye n'igikomere cy'agahinda nisanga ku muhanda binamviramo no gukoresha ibiyobyabwenge ngo kuko nabyinjiyemo ubwo se ni gute wahuye nabo mwahuye ku muhanda baravuga bati nkwaho bumvaga se bakugiraga yuko biri bugufasha iki icya mbere hari ukuba mbuza ababyeyi bandeberera nisanze mu buzima ntarinze kandi ubwo buzima nisanzemo hari ababurimo banabumenyereye nyankunda kubwira abantu ngo ucuruze fasanifu ucuruza amakara sana makara ucuruza amakara gasa nayo sosiyete turi musa nayo nta yandi mahitamo rero uretse gufata ibikoresho byose by'imihanda ibikoresho se ibyo wakunze gukoresha wakoresheje kenshi ni ibihe hari essence nayo ariyo mu gihe cyacu za tineri zaraje na kore abaje kugasuma nyuma mbona ari byo bari gufata urumogi n'inzoga cyane cyane nakoresheje urumogi ese ubwo ngubwo urwo rumogi wakuraga he rumvira byose ruragurwa cyangwa baraguheraga ubuntu nubwo nayo ndi ku mihanda ariko hari imirimo nakoraga yo koza imodoka 95 nisanze hano Rwanda gisindi abantu batangije koza imodoka ari nyuma ya Jenoside turi kumwe n'abagande n'abakoraga uwo mwuga mbere ya Jenoside batahunze dutangira kuri icyo kinamba cyo uka tujya kuri ahangaha munsi ya disante neza hano hari pipinyeri uzamuka kuri zene burara hari ikinamba cy'amazi menshi naho nisanze 95 96 97 kugera 99 nibwo nahimutse njya mu Rugunga bagifunze tugeze mu Rugunga no turahogereza barafunze tumanuka poaru aho bitaga kwa pejo naho murahogereza na amateka n'imihanda kabisa naje kwisanga re Nyabugogo poaru hari akundagara ho naramaze kurangira no koza imodoka ari nakibibasha rwaramenye dread ari zose nganje karastival ubuzima rubwo ariko nshimira Kristo nyuranye ibihe akomora amateka na nimbo na zarazizi rika mukanya tuze kugaruke ku kuntu
impinduka ubahuye nazo ryari zatangiye gute watangiye kuba uriwe ubu ngubu gute cyane yuko hari nabagerageza kubivamo ntibibe ntibibakundire niki kigorana ese ubishobora gute kubivamo ni mukanye aho ngaho rero urahi urahagangitse bure ya gukubise abantu ubuzima bwanze drede ni zose ariko ni hehe ukunda kuvuga uti Yesu yarambatuye wahuye n'iryo jambo ryiza gute waruri hehe watangira urugendo rushyashya gute samurakoze nge ntawari kumbwiriza bitewe nuko nari meze ni Imana nyisangiye umugambi wayo isoza umugambi wayo ndabyibuka insanga hari kumanywa saa sita z'amanywa naye naraye mu kabari bitaga Calvados kabaga imbere ya gare Nyabugogo hariho naraye nkuka tukatesa akavuga tukate ni wo wa nyuma ubuta uzakato uzakato w'Imana nashe ku mugoroba nakurumva ni mu rukerera ndabyibuka ari saa saba z'amanywa maze gucoma ganja wifite isigara mu ntoki manu ya maboko maze kuyishyiraho Kristo ngendera mu buryo bw'iyerekwa mbona ubuzima bwanjye bwose ko ndacyafite isigara iyo ngeza nkamvuga ku rukundo rw'Imana niwe Yohana yanditse aravuga kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo ikinege kugira ngo umwemera akamwizera ahabwe ubugingo buhoraho bivuga ngo urukundo rw'Imana rwasanga umuntu afite isigara urukundo rw'Imana rwasanga umuntu ari gucoma urukundo rw'Imana ntirurobanura ku butoni akenshi abapasiteri tubona bariya bana b'imihanda tukabavugira izinduro ariko Imana irabakunda urebye iyo shusho yo kuntu nari imeze icupa rya Uganda waragi imbere yanjye ganja bura aho ngaho isigara ariko Imana irangenderera mbona iryo yerekwa aho niho nabonye ubuzima bwanjye uko bukurikirana ngarutse mu mubiri ndataka mvuze induru muri saro y'umutipe aruncumbikiye zimaze kugabanuka gato ubaye soma ndavuga ati igiye maze nkora satani kirageje hereye umunsi wanonje kugukorera hari ibiri gatatu nibwo nakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza neno ntangira urugamba simfite ahonje uwo twabanaga ari jingenzi yanjye misemba Babiloni kuriwe urumva ko nigomiye ku mihanda nawe yarancumbikiye ko ari modoka za Dubai nari maze iminsi ndi koza abona ko mfite akarinye uri kubyumva za Dubai tuba tuvuge z'ubushyashya z'ukoga ubushya abona yuko ngize cyo mbonago ntaki kibonye mbaye Babiloni kuri ngeze ku gasima mbana ati nakijijwe mana indara ngenzi zanjye ati mvu no mutipe ndagaze ngo yakijije ubwo se buriya zanze mbe ntabwo bazigucishijeho oya urumva nari umuntu w'ijima zigiye ku gasima benshi ninjye wari warabaforomye ngo ku mihanda arangije urumva ngize ikibazo ndagakana umukumve kuko abenshi bakunda kaza ngo bareke ibiyobyabwenge gute ngize ikibazo ndabiretse mfashe umwanzuro Imana irashoboje ariko guhindura societe n'ibiri bukunde kuko sifite yonje no mu rusengero nabo barambona bakanyishije kavuga ati umwana w'imihanda najya soka mu rusengero bakamobera gwese nashimwe murokora bagusaba ko nakintu cyabandi njyanye cyangwa nakwegera umuntu agakikira ishakoshe byasabye iki rero ndi kumwe nabo ndabana nabo ku mihanda simindu ya gasima simindu ya gahigo ariko communication yanjye nabo bambonemo Babiloni kuri bo njyewe nanjye mbabonemo abatarakizwa ko atarabana b'Imana tubana bivuga ngo rero kugira ngo bishobore intambwe ya mbere ni ugutandukana n'inshuti ikigare abugendana nabo namaranye nabo imyaka irindwi baranama neza kuba ati Imana weje ntuzacoma babona imburije tubukwezi kurashira babona amezi atandatu nyuma y'amezi atandatu bagenzi banjye batatu bahise bakizwa nabo baza kwiga umubatizo nyiri ku muhanda ngiye namaze imyaka irindwi ku muhanda ndi umukristo ndi umukozi w'Imana w'umunyamasengesho navuye ku muhanda nkora ubukwe kandi nyiri kumwe n'abandi nako navaga ahantu kubwiriza nkakoramo karuvati nkakora umusiri wo koza amapine ubuzima madamu se ntabwo yagize ikibazo cyo kukwizera ubu n'uba ku muhanda si uyu muntu tuzagerana hehe mwahuye mute
mwatangiye umushinga kubana mu leta urumva ko nari nejejwe ku mutima no mufuka no ku miryango bidafite akantu nta ati no mu mufuka ari yejejwe uvuga iki kujyanye tuvuga iki kujyanye twarahuye mu manukira imirongo yuko na ndakuze si bya kopye na kopine uremera kubana nanjye kandi mu amasabire ati ndazumye igisubizo ko numvaga bimwe akwa ngo bagiye kubisengera hariho twa tumaranye imyaka ibira nkuzaho abone ubukene bwanjye atabwiyanganira uwo mwana w'umukobwa arangije aranyemera imana imuhumugije yari afite amakuru y'ijuru n'ukuri bati n'umwemera namahora nime ubwo asigaranye ikibazo kivuga ngo mana iyo uzana undi mukene ariko utariwe ko hari amakuru yari afite imana yaramwe ati n'umwemera umuntu aza nubwo ari umukene na mahoro n'umugisha none se kiza kintu ko uba wakibayemo ibyo byabwenge wibayemo imyo myaka igera kuri 7 kubatwa kwabyo byashize muri ako kanya cyangwa hari ahantu wageze nubwo ari mu itorero ibintu bitangiye kuza ariko rimwe na rimwe kumva wakwiriye aba docteur barakubwira ngo umwotsi umwe uce bitagusepfuze umwotsi na amezi atandatu mu maraso nikutini itayinjira abo ni kuba dogiteri kubumenyi busanzwe ariko kuri Yesu Bibiliya ivuga ngo umwemeye akamwakira bahindutse icyarimwe gisha Yesu n'ufite ubushobozi bwo kukumara inyota bigakunda nikotini gashira amaraso yakivanga n'ayawe mu buryo bw'umwuka uwo munsi cyagiye muri rya joro uwo munsi yamaze inyota kuburyo niyo wacoma uri hano sindwumva rwose n'iby'Imana yikorera hari abasore ucumbikiye mu rugo bashobora nabo kuba barabaye muri ubwo buzima bo bamwahuye mute wabahamagaye gute kubana nabo ubu mubanye mute ahubwo ari nabafashe ibirenze byo nge nafashe byo bita za heroine za mugo bageze kuri tapio kwitera inshinge ariko nshimira Imana yuko hari kimaze maze gukora bamwe twahuriye iwawa najyaga njya gutanga ibiganiro iwawa byisa na mitima rishingiye ku ijambo ry'Imana mbere yuko COVID iza naba ndiyo bakanya nimero nka zibaha bagaruka bavuga ngo ni ku isi rero bagarutse ku isi bamwe bakampamagara tugahura harimo batatu twahuriye iwawa muri ubwo buryo ruba ari urugendo rutoroshye gufata abantu badahuje amateka badahuje ibikomere badahuje n'akarere ukabaho badavuye no kugasima kamwe ngo babe baziranye ukabahuriza mu nzu ni ibintu biba bitoroshye abandi rero bageze kuri batandatu twahuye mu gihe cya corona cyagiye itangira bwa mbere guma mu rugo ya mbere baraje bona bazirimwe kasona ari umugambi to bazarimwe ho numva namwe pastor ati niwe ho tuza abandi bagiye iwabo kanyabugo girera twe turajya ese nta kazi nta nuwo twarangiza twebwe tureke twigumira hano tuzahava ndabakira ariko nshimira Imana ko yamaye umudamu uri Imana yaduje ibizi nawe ufite umutima umeze nk'uwo cyo gena baga mu nzu y'icyumba na sala urumva twararyamaga gute twararemyema kandi na triplegis urumva zari struggle no kufu muryamaga mu byiciro nubwo kusha ntagaruka nubwo kusha abaryama babariyo barabandi nubwo kusha ariko nshimira Imana ishoboza ubu bamwe basubiye mu mashuri muri secondaire abandi bamwe byanze imyuga oya abandi bari kwiga imyuga abandi barabatijwe ejo bundi merutse kubatiza 27 bavuye Nyabugogo ubu bakoze itsinda batwara utuzigo bakabasha kwishyurira amazi aruheruka kumbwira ngo past sinaguze umuziki Imana ngo yaguze radi nizere ko ari kukuma ubwo turamusubije check it out 102.3 Kiss FM breakfast with the stars are you ready Welcome turacyari kumwe na Pastor Theogene yatuganirije ku rugendo rwinshi cyane Pastor hari ahantu wigeze ku umuntu wigeze kukwakira ari kugeze mu rugo ntibyagushobokera kuhaguma urahava usubira muri bwa buzima aho mu mateka yawe icyo kintu numvaga nca kukikubariza ari bibiri niba hari nanone niba ari inzego zindi zijya zifasha abantu bafite iryo
kubatswa n'ibiyobyabwenge mwaba mukorana nabo basore bose cyangwa se niba nari ijambo ry'Imana gusa nicyo nibyo bibiri uri yawo wafashije akisanze ku mihanda njya nkunda kuvuga ngo ntaga abantu bose badukomerekeje ariko genocide irangiye harimo abadukomerekeje barabanye na data barabanye n'imiryango yacu mwana huraka kumenya wende wotanamuza ati yo ati no muhungu wa gasongo ko data ari muremure cyane nkikiriza tiso twarabanye tutwarakoranye ati ntuya uzaza ndebe tubonane tunaganire wajyayo urumva abagaho kumeza umwana wo ku mihanda akatangira kukwishisha ukigerayo ukabona ko kwimye rwa rukundo kandi waruje uvuga ati mbonyaho nduhukira ariko nyamvuga ko abantu bose harimo abagifite umutima hari uwaje arambona aramenya arangije anyima akaza akazaga abandi yari umubayi wo mu rugo ariko njye ntabizi yokesha brichette n'ibitoki aramamagara ngo ninze njye ntangira kurya aranganiriza ngo uvuka nabaga iwanyu ndi umubayi w'iwanyu nubwo utamenye ariko sinabyita nawe reba imbobo yihaye brichette na fana hajya nivugira tebana ati nubwo uyu mu boss anyima akazi ariko no mu boss mwiza arambira ngo iso yanywe ku kazi k'ububoyi kera muri 1983 icyo data n'umushoferi utwara amataxi aranjyana mubera umukonveyeri umva icyambere akoza muyindiri y'akazi yari umuboyi none abaye umukonveyeri anyigisha imodoka amfasha no kubona perimi ubuzima afite ndabukesha so ntago natinyuka kugukoresha ubwo wanyemerera nkakwituri neza so yangiriye ankora mu kinamba anjyaniwe ntacyo namuburanye ariko ndamunanira tunumva imihanda ni imihanda reka mubwire kuba wafata amayibobo ngo ugiye kwishyira mu buzima busanzwe kereka ari ijuru ryahitabaye ko bisaba kumuha urukundo rugeretse ku rundi hanyuma nimuje niba hari ibigo mwaba mukorana cyangwa se niba byarabaye irekwa n'iyobokamana gusa iriya mirimo nkora wenda mereye kuri abicumi ni urugamba ruba rukomeye kubashakira imyenda kubabonera ibyo kurya ubwabyo niyo twavuga kurya gusa agavuga ko umuceri nge ntago mu rugo gashira kwa kundi gahengamo kamanuka ukagira ngo bagatoboye munsi kageretse hejuru y'umwobo nuko ko gashira ibirayi ni kumuva kumufuka kumu gashira bataragafungura urumva ibi mbese bisaba kubaha urukundo rugeretse ku rundi rukundo ubu mu rugo nta safra ya pasteur ihaba cyangwa igisorori cy'abana niba ari kawunga ubwo twe turunyuguza turira hamwe ubundi sahani ziva ku meza zogeje turahanagura rero nta bandi bafashanya njye na madamu Imana icinzira mu buryo tutabona uko dusobanura bigakunda urumva abana bane kugira ngo bajye ku ishuri n'abanjye batatu barindwi y'igihembwe gitangiye ubundi bibaragashya uburiryo usenga kubambika byonyine n'amapana bitsugurira umwe bisaba ko bose ubagurira icyarimwe ishati icyarimwe ntumbaza aho biva ariko Pawulo yaravuze ngo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga ariko ku ruhande rw'itorero mbarizwamo ni gahunda twatangiye itorero rya DPR ibiterane bizatangira mu kwa karindwi kwa munani kwa cyenda ninjye zabo bikuriye dufite intego ivuga ngo tubasange tubigishe tubagumane kuko kenshi nibadusanga mu nsengero turashaka gusohoka tukabasanga ku mihanda aho bari tukabigisha ijambo ry'Imana ariko tukanabagumana kakenshi turababwiriza ariko bakaguma hari mu buzima bwabo ariko tubashyire mu mashuri abemera gusubira mu mashuri abiga imyuga ariko byibuze umwe abafite umumambure cyangwa uwo twamuhaye nk'umubyeyi ugiye kumukurikirana reka tugaruke gatoya dusa nkaho turi no kwanzura iminota iriruka ku kibazo cy'ibiyobyabwenge paste mwabiciyemo hari abajene benshi urubyiruko mwagiye muhura nabo bafite amateka atandukanye muri make ubwo nari ihe mpamvu ituma umuntu yishora mu biyobyabwenge ni impamvu zigeze kurenye ya mbere ni amakimbirane yo mu muryango umwana tuvuze amakimbirane ni menshi ibibazo cyambere hari umwana uvuka kubw'impanuka ku bantu
akavuka muri ya mvugo ngo mpanumve uwo mwana mama we nta mukunze na se nta mukunze abuze pfo na ruguru uyu mwana avutse wenda tuvuze muri rusange amakimbirane yo mu muryango akeneye isoko y'urukundo mu muryango abuzemo rwa rukundo avomye mibiroho arisanga ku muhanda ajya gushaka amahoro nahagera ahurire n'abana b'imihanda isange nako yandi mahitamo akoresha ibiyobyabwenge abandi ba kabiri baza ku mihanda cyangwa bakoresha ibiyobyabwenge muri rusange n'agakungu ishuti mbi ikigare umwana yakuriye mu rugo rwiza yiga neza ubu hari umwana urinda arangiza universite adasengeye minerivari yego hari umwana kumva ngo ntiwariye umukate we igitangaza n'ukumva uburyo umuntu atarya umukate nicyo gitabishoboka gute uwo mwana ni gukazisanga ari gukoresha ibiyobyabwenge bivuga ngo igihe yatangiye internet atangiye kwigenga yahuye n'ishuti mbi aho ahurirana n'ikigare kibi yisanga aho ngaho men wowe anarangira nabi kindi cyiciro cya kane cya gatatu gituma umuntu akoresha ibiyobyabwenge njya mvuga ngo harimo n'umurengwe n'umurengwe umwana akuze gutyo umwana tuvuga nta kibazo yagize agatesting iby'abandi bakora rimwe na rimwe akanarutangira na n'umushutsi aje na vigo aje na veuti muzahurira hehe kugira ngo umwigishe no kuroringa arumve ibiganiro by'abandi ararutuma umuzamu wo mu rugo abari uri muzanira arashaka kumva za swing ko zimera kandi no test uteri intambwe uyiteye bikaba birarangiye ibyo bintu rero ikindi gitera ibiyobyabwenge gukoresha ibiyobyabwenge akenshi aho social media zize cyangwa nziziyeho nahuye n'urubyiruko rwinshi byiciro byinshi bikira kuraho bikanganiriza hari ukubura kw'ababyeyi mu bana bana ugasanga ni biza ababyeyi umwatsose ajya ku kazi undi acya ku kazi umwana ajyanywe n'umushoferi ku ishuri avuye yageze mu rugo agiye kuri piscine cyangwa muri siporo n'umukozi mu rugo n'abakozi uriya mwana byanze bikunze wa mushoferi umutwara hari ko ateye we utazi wa muzamu wo mu rugo umusigira umucunga hari ibikomere byamukuye mu cyaraza gukora ubuzamu ntiyabushakaga we none no sanywa n'urumujyi afata icyuma azamwe hari uducupa tugura des ebana twicyo kw'inzoga tubyita ibyuma ku muhanda tobaza bika kayita suka kikunkumura rimwe wa muzamu ni kanwa urumva wa mwana ati kuyankure kutarase ngurira icyuma nakimugurira uwo mwana ejo nawe azagisoma ushide ku mwana wa warangiye kubera ko urukundo cyangwa se umubyeyi yabuze mu bana Pastor hari gahunda nyinshi zagiye ziba hari imbaraga inzego z'umutekano zishyiramo kurwanya ibiyobyabwenge bagafata ababicuruza ababikoresha bakabagerageza kubagorora mu bigo bitandukanye ubona ari iki cyakorwa nk'umuntu wabibayemo nk'umuntu uhura nabo bantu hakorwa iki cyabe turashimira ubuyobozi bwacu bushyiramo imbaraga ibiyobyabwenge ni ibi byongezanye njya nkunda kuvuga ingaruka enye zigera ku muntu ukoresha ibiyobyabwenge cyambere avenir yirasenyuka ejo hazaza kuko yakorera yose hari droga akeneye mu mubiri we hari urwego tap ugeramo bikangomwa ku mubiri wawe ufite droga rero byica ejo hazaza icya kabiri bigukura muri society kugera mu rwego usura umuntu niyo yaba ari muri famiye ukahita umucungisha umwana kugira ngo atetwarane na caji kuko nta buzima kugira ngo abone ibiyobyabwenge n'ukabona icyahitana kubona umwana murahuye ngo ugesha ngo ngiye muri etide kandi atwaye ipase mu ikaye ipase bayizingira mu makaye abiri gakwirwamo iyi pase yaburiye kandi mwarahuye n'umuhungu wawe ayijyanye ntubimenye bigukura hehe rero muri society cya gatatu nipfunwe ku muryango kugeraho umuntu ukoresha ibiyobyabwenge ise agira ipfunwe zo kwita yuko uri umuhungu kugera naho mushiki wawe
wakora ubukwe bakazana mubyara wawe ngaba ari umusoka namufashe mu mbavu kandi ari we musaze wakamusokanye naho wice bakazana kapeti ngo kaze kagucunga udatwa telefone zo kwa ba mwana urumva ni ipfunwe ku muryango cyakane na amaboko y'igihugu abasenyuka societe nyarwanda iyo tukuhombye tuba duhombye byinshi icyakorwa icyambere bakeneye urukundo itubacaho ngo tubahe inkonji ndashimira Imana njyanyijije inkoni z'ubuginga iyo wacumye buri muntu wese aguye inkonji n'amagambo akomeretsa uwo muntu uramuha urukundo te paste ari atwaye telefone atwaye ipasi yateza kaduruva uwo muntu uramuha urukundo te urabishobora cyo kibazo ababyeyi bajya bakunda ko kimbaza afite abana bafite akoresha ibiyobyabwenge icyambere niwe wamubyaye mbere y'uko igihugu kimuha urukundo niwe ugomba kumuha urukundo mbere y'uko umunzana njya pasiteri kugira ngo umuganize akeneye urukundo rwawe agomba kukwiba uyu munsi ejo akakwiba akwiba iby'abaturanyi akabigurisha ukishyura paka aho bizashira akabura ibyo yiba akazapfa akijijwe cyangwa adakijijwe ukazahemberwa yuko wabaye umubyeyi wihanganiye uwo mwana wawe kuko wewe ubwe nugeraho ukamukuraho amaboko n'igihugu ntacyo hari umuntu umwe yigeze amamagara aranganiriza arambwira ngo muri umurange nta kintu ntamukoreye igishoboka cyose aherutse kuzana utumuha urukundo rwose arangije aca muri parafo amanukira ahandi mu cyumba cyanjye afata amadolari yari ari mu cyumba arayajyana kamera ziramufata uburyo yasose igipangu kandi ni kwa mukuru we baramushakisha polisi iramufata imaze kumufata mwaka y'amafaranga arayasubirana ati none nabuze imbabazi zo kujya kumukureyo pasta genda umukureyo umubabarire wongere unamugarure mu rugo neno handi yaciye ushyireho ingufuri zirindwi mbese umuherwa aba bana tubana iyo yaje bwa mbere ndara nicaye nshaka kumara amezi atandatu muragiye kuko manzi ko nibeshye gato twaryama akanyimura kugera muri cya gihe azavuga ati niba ababyeyi niba abona asigaranye nabo kuko harimo abimfubyi barantaye uyu muntu mbagurira imyenda bakayigurisha akagenda akagurisha agacoma bikarangira iyo akiza kumara amatipasite ati banyita dada ati dada tutubonane ati ngwino homo yazaho mu munsi akaba ari urya ku isahani ndi kuriraho hamuha rwa rukundo paka azagira akitekereza iyo yateye intambwe yo kwitekereza no gukira aba yakira reka rero mvuge ngo ntitunabite ba mayibo tujye tuvuga abana b'imihanda wenda byaba ari byiza kuba hari rwa rukundo hari icyo byatanga tubagirira icyizere k'ejo nawe yaba umuntu akanyuma twihuse akanyuma twavuze uruhare rw'abandi bantu wowe uri kutwumva ucoma wikubita ufata ibiyobyabwenge bitandukanye niki wakora basi uwo muntu umubwire aka kanya ari kukumva akora iki arabibona yuko ibi bintu nibi bingeze kure bituma mpemuka ndashaka gutangira hari ijambo navuzemo hagati rubango ni no test ku kiyobyabwenge ubundi cyari cyo cyose not mbese ni intambwe utera ukayitera uyiteye ariko akaba ufite umwanzuro wo kuyireka icyambere n'ababikoresha pe babikoresha bazi kari